Uyu munsi tugiye kwiga kuri reproduction. Reproduction ntacyo muyiziho? Ako ka miso. Eh? Ako ka miso. Cyane. Biology. Ye. Ukuntu umwana abyumva. Bagiye kutubwira ukuntu umwana abyumva. Reproduction is a system to what? Imbohe zabo turimo naho tuva kuba tutavuga si. Kunsakuriza. Abanyamakuru Ndakumva. Nabi. Rwanda kuwara ku Rwanda ji. Rwanda rwanyiraga rufite wawe. Rwagize. Akora ndi kunsakuriza. Mbavuye we. Mbese ninagiye kunyara. Eh? Ninagiye kunyara. Uruhushya rusabye nde? Nasa nari kwinyanya. Ngwino hano. Turashize none. Ibyo birimo se. Baya. Izo baguteresha. Zise mujye murasaba mujye mwiha. Haguruka ujye kwicara. Uzongere usohoke utansabye uruhushya. Nzakuma. Ariko tishira ajya kwinyara ngo tugira ubusa mu ruhushya kandi nawe uri mu bintu. Ariko ubundi uyu niwe wagiye. Ajya aho muhora. Ajya aho muhora. Ese nibagiye Umva kwiba. ibintu mwihaye umunsi murambo. Sibyo bakora se ubwa munsi tutakubona. Aho ugira amagambo makeya kandi wowe. Ariko buriya nibyo mbaga ndi kukubwira. Bana n'ibiraya indaya mba. Buriya hari ukuntu Messi yatwigishaga isomo. Oh, Buriya hari ukuntu umpoberaga nkaguca. Buriya cya Messi yarega ntuzi uracyitaho. Kiracikizaga cyangwa y'ibitaro. Cyatuma tutanagira n'utuntu twacu. Kiriya bukiramende. Aho. Reba data we, uriya mwana ari kurya neza ko nanjye nawe ntabwo ari buncike. We, muri mu biki? Muri mu biki? Aba wagakobwa we. Iyo mico bakwigishije iwanyu. Akuze kuba muri amatabi. Ko babazanye ku ishuri ngo mwige, babazanye kuza gusambana hano. Ese ukubwiye ko tugiye gusambana? Ari we, ubwo umeze nk'ihene zo mu mpeshyi washyushye, ubu ngubu uwava iwanyu ari undi ujemo. Oya Messi, ibintu udukora ntabwo bisohoka. Ceceka, ntabwo rero ndi kubaza. Ubu si ubu ndishimye. Ikintu rero, icyo kintu. Messi yaje twara u Rwanda, ubura agahinda je nifitiye. Amakosa. Kunywa y'ibitabi utuma umuntu atimera neza. Uri kubona umuzigo wose ugiye kwikoreza umwana. Wowe kera uri kubona nagutaki. Yego rano mbese. Mu ishuri vuba, toka. Iki kintu uri kugira abanyeshuri banjye. Ako si uwo Messi nk'umuntu mukuru. Ntabwo kuzana ababyeyi wawe. Ntabwo utumye ntigire. Toka, jya kuzana ababyeyi nawe. Berisire gusa nyankaragata. Aya matwi ndayakuramo. Aya matwi ndayakuramo ibyo wigize. Iyi ngiyi bayita overi. Are you sure, man? Usikandi. Mwaramutse. Mukomere. Mumeze neza? Ngushima Imana. Mbese ko n'umwana ugiye w'umwana bimeze bite? Uyu mwana wawe rero uze ni ikirara. Yaraniranye. Yarananize wariya wakikuraga igihugu. Mwana nawe nagurishaje. Uribuka yuko dukwitanira jido ku macupa y'inzoga? Kundaye. Uburyo. Ni kimwe n'imwe twamufasha ni munsi. Ariko ugira ute? Usanga Mwari namba nawe arabiheruka. Jye siko mbiheruka mu myaka 10. Nyina tukibaha. Ariko zisha niwe muziranenge ukuze. Zishana nawe teretsemo kumuca nyina yawe. Niko sharwa. Shogi. Uyu muziranenge se ngo nabo bari kuvuga ngo bagiye guhera ngo cyo haguruka nirebere nirebere. Bana n'ibira. Cyo tugende. Aho ntagejeje bageze. Reka ngere ahigendeye ukuntu nyine. Aho ntagejeje. Rero rwose nimba bikurikiranye neza. Ababyeyi bari abakera, nta mwana nta se. Ko bavuga ngo umwana ateye ikirenge mu cya se, nkaba mbona se ariwe uteye mu cy'umwana. Ibi ngibi byo twabyita mu ki? Abasigaye mureke twigire.